Ubwo bimeze bityo rero, wa muntu, burya kubaho wicaye neza, urye neza, urye nabi, ugira ute, ariko Imana itakirimo, nta kintu. N'inzoga. Reka inzoga wa mugabo we. Niba uzi ko ufite umutima wo kutunga urugo rwawe, reka inzoga, ugire umutekano mwiza mu rugo n'umugore wawe. Ngiye tugiye kugira Imana wese. Sinzi umuntu waturutse mu mahanga, ahagarara ruguru, ngiye ateye bati mu ndangiye se wa Pirinari yo n'urwandiko. Rero sinkube twarahabyinnye we, twarahabyinnye we, twari Yego. Nuko byatugendeye. Nuko rwose. Nari naramuhebye, narahebye Mana wo mu ijuru, turakaraba. Bakunzi bacu, turabasuhuje, amahoro y'Imana nabane namwe. Uyu munsi wa none n'ubundi twongeye dusubira mu Gakenke. Nk'uko mubibona, turi kumwe na muzehe n'ubundi, ariko noneho ntari wenyine, ahubwo ari kumwe na mukecuru. Ndagira ngo twongere tubiganire nabo. Ubushize twaraganiriye bigenda neza, tubwira inama zitandukanye, turanezererwa, ariko kugira inama urubyiruko, agira inama abubatse, abakuze, abagira inama uko bagiye kuri kwifata, sosiyete yacu ikagenda neza. Twavuye rero tunezerewe, ni nayo mpamvu twongeye kwifuza kugaruka kugira ngo tujye tuganire noneho na mukecuru ahari. Reka ngire mbakire, noneho dukomeze twiganirira. Reka tubakire. Njye nitwa Stefani Nyiramabanza. Nyiramabanza Stefaniya. Yo, Imana nishimwe cyane. Muzehe rero na mukecuru, nishimiye kongera kuganira namwe. Turabyishimiye natwe. Yo, Imana yari ibarinze. Yari iturinze cyane, niyo tugirira. Yego rwose. Aha rero hari ikintu umukecuru yaravuze mu kanya ngira ngo mutubwireho. Biratangaje kubabona musazanye kugeza uyu munsi wa none. Abandi barashakana, hashira ukwezi, ibyumweru 2, ngo baratandukanye. Wewe ngo mbonye ntabana nawe, ngo none ndigendeye, nisubira iwanyu, nisubira iwacu. Mwebwe kubera iki bitabayeho? Byagenze ute? Byagenze gute? Ukuntu byagenze, twarashakanye, duhuza umutima, turabana, dore aho tugeze aha. Ariko kugira ngo tugere aha, dukundane, tugirane hano, Uwiteka wabiduhagaze hagati. Uwiteka wagize ati: "Narabaremye, ariko ndabahirahije, kandi mubane musazane." Ni Uwiteka, ni Uwiteka, ni Uwiteka. Yego rwose. Uwiteka arakarama. Utugereza. Reka tumve na mukecuru nawe atubwire, kugira ngo mugeze iyi myaka ingana gutya mukiri kumwe, mwanyuze mu yihe nzira? Nta bibazo mwahuye nabyo? Bije se mwabyitwayemo gute? Ibibazo twahuye nabyo se kwari ibibazo kuzara turapfusha, nta bindi bibazo twahuye nabyo. Ni ibyo kuza kuzara turapfusha, nta ntonganya, nta kintu, nta kokora, twari twariturije, twizera gutyo, na n'ubu tukiri aho gutyo. Ntacyo nagaye Imana rwose. Yego rwose. Oh, murakoze cyane. Uti uretse gupfusha nta bindi. None se buriya biratangaje, hari abantu bagira icyo kibazo cyo gupfusha, babona hari umwana upfuye, undi arapfuye, umugabo ati: "Yewe wa mugore, urananiye, kubyara uri gupfusha, yewe urananiye, urananiye." Aho byatubayeho. Mwe ntabwo byabayeho? Twaremeye uko Imana itegetse. Uwahinze arasarura. Yarawahinze arasarura. Bamaze gusarura kandi yarasarura ibyo yihingiye. Yego rwose. Kandi igiye kudushumbusha, dufite abahungu batatu. Abahungu batatu. N'abakobwa batatu. Ibisubizo bitari byo ntibibi. Uti ibisubizo bitari byo ni ibihe? Muranyuze mu Yavuga ngo yaransigiye ubu ndi kutureba. Yo. Ubu yaje kuzagira, ahubwo Imana ikamfasha bakazanjana neza. Yego. Nibyo nshimira Imana rwose, ndayishima, ndayishimagiza. Yego. Yo, none ndagira ngo mukecuru nkwibarize akabazo gatoya, cyangwa se unagira inama ku bantu b'abakobwa bakiri batoya, ku bantu bashaka kubaka ingo b'abakobwa, buriya bakwiriye kubigenza gute? Byose ndabikubesha. Umukobwa wa none, niba ngo ugende wubake urugo, ugumane n'umugabo wawe, mutuze, mutunganiwe, umugabo aragira ati: "Reka da, sinkuzi." Kandi bahuriye mu kinani, nyina ntabizi, se ntabizi, basaza be ntibabizi, umuryango ntikubizi. Wabagira inama ko bari babayifitiye, wababwira ngo iki? Ibyo ntabwo bishoboye. Yo, ntabwo bishoboye. Ariko uko biri kose mwe mwarubatse mu gihe cyanyu kandi turabona umusaruro mwiza, muracyari kumwe, mumeze neza, muri amahoro. Uko biri kose bakwiriye kubigiraho. Icyo numvisemo ni uko mwashyize Imana imbere, ntimutererane, ahubwo mugasenga n'Imana ikabafasha, nuko mukomeza mwikundanira. Si ibyo ngibyo buriya? Turakundanye, niko dusazanye, ubu turacahindukanye. Yego rwose, ntabwo mwahindukana rwose. Tuti ntabwo bishoboka. Saragira ati ndazana undi mugore, sindavuga ndagira njye gushaka abandi bagabo. Ikindi ntabwo navuga ni iki, ni ugushimira Uwiteka wenyine. Aha abagabo n'ibi bihe ni byiza, nta majyambere ariho, ubutegetsi buriho, nabo baragerageza barahana. Umuco n'umubyeyi w'igihugu, umuco mubi arawanga, ariko baragerageza. Nkumva mu maradiyo barahana, barabuze uburyo, ariko ko bahagaze biterwa n'ibi situti byari bitera. Numva bahana bati mukurikize, mushaka umuco wa kera muwemo, mugire mute, ariko kubyanga biterwa. Ntabwo bagomba kuzakira urubyiruko ruziruza ubu, bagomba kuzakira. Reka batabyakiriye, umukobwa ayishaka ku iziko rya na nyina, bicare bumuhanano wa se na nyina. Ubu barabyumva? Oya, ntabwo bibaho. Twebwe rero umuzehe yishaka kuvuga ati ibintu bikora ukemera, ubu ntiyemera, nawe uri umusore. Yego, ntabwo yemera. Nibwo turiho rero, twariho. Yangira ashija gukora uyu murimo n'uyu, uja guhingira naka ukajyayo, yagutuma yagutumye ukajyayo. Nawe ubu aramutuma, ntabwo mfite mutoya, aramutuma se haraje yigira ahandi, nangwa aje kwishakira izo nda z'indaro. Ubwo ngubwo nakubwira ngo nta kigenda ntaco. Aha noneho reka tujye kubatse ngo uyu munsi wa none abagabo n'abagore. Hari abagabo n'abagore tujya tubona mu nzira, ariko tumvise ko hari umugani uvuga ngo zirara zishya ngo bwacya zikazima. Abo bantu bimeze gutyo bo murabagira iyo nama? Bubatse bimeze gutyo, barara ngaho ngaho nta kigenda, mwabagira inama kugira ngo bagire urugo rumeze neza? Namugira inama nti wa muntu yicara neza, gira umutekano mwiza mu rugo. Ariko umutekano mubi wa mugore n'ibyo wumva ngo umutekano mubi, umutekano mubi uterwa n'inzoga. Reka inzoga wa mugabo we, niba uzi ko ufite umutima wo kutunga urugo rwawe, reka inzoga ugire umutekano mwiza mu rugo n'umugore wawe. Ese niba uri umusozi w'ejo n'ejo bundi kuri kurusenya turi kubaka. Yego, ubwo icyo gihe abarusenya umugabo we amazi tawe. Icyo gihe abarusenye uti nibareke inzoga rwose. Bazagashira mu abarusenya nyine. None se wowe umugore yagiye yasinze, umugabo we yagiye yasinze, bose bahuriye mu rugo ni abasinzi, urabona umutekano ubaza gute? Urwaza gute? Icyo gihe nta mutekano birumvikana. Ntawe. Yo, none se niba mukecuru atari ibanga, ntabwo mwigeze munywa inzoga mwebwe? Twarayinyoye. Yego. Kandi ubwanjye narayinyoye. Uretse ko nasindaganaga cyane. Yego. Ariko narayinyoye. Ariko kuyivaho ni uburwayi bwayinkuyeho sinkwesha. Yego. Inagenda nkumva umubiri kugenda nabi mu mubiri, nkumva umubiri umeze nabi, nkumva umutima bwawe ndayiwe. None se uyu munsi wa none ko inzoga wayivuyeho hari icyo wahombye? Ntacyo nahombye, icyo kubogoye. Uburwayi bwo nabwo narabungutse. Ndumva mfite indwara 16 hari mu mubiri. Mfite indwara yo mu gutwi, mfite indwara yo mu mutima, mfite indwara ya kanseri mu ibere, mfite indwara yo mu nda indya mu nda. Ibyo nibyo nungutse. Yego. Ariko uko biri kose kuba waravuye ku nzoga urumva umeze neza, wishimira Imana. Ndayishimira runduka. Kuva ku nzoga. Yego. Naraga mu kinani nkakubita nkiyeza abantu nkagira nte nkabakubita ariko mvuye ku nzoga numva agatima kameze neza umutima uranezerewe ngira umutekano mwiza mu rugo turavuga rata twagacishije agahinda n'abasinze n'abaye nabi igihe babaga basinze bagacishagaho bagacishaga ariko imaze kureka inzoga umutekano uraza ndebye hejuru Uwiteka arakarama mvuye ku nzoga numva merewe neza kugeza n'ubu meze neza n'abana banjye ndicara nkumva ndanezerewe ariko naje arakarama kandi Imana we ariko Imana yamuduhaye nawe yarakoze twazaga tumwambara muri abo bapfuye. Yego. Mama we bapfuye batatu twazaga batandatu hariya twazaga tuvuga abo bapfuye nkavuga ni yarapfuye kandi Imana iraca iri kureba umwana wanjye ariko. Yego rwose. Nanjye tugiye kugira Imana wese nzi umuntu waturutse mu mahanga hagarara ruguru yagiye ateye bati mu ndangiye se wa Pirinari yo n'urwandiko rero twarahabyinye we twari Yego. Nuko byatugendeye nuko rwose ubwo bimeze bityo rero wa muntu buriya kubaho wicaye neza urye neza urye nabi ugira ute ariko Imana itakintu nta kintu ntacyo wakora ntacyo washobora nta nubwo buriho mbese uriho utariho. Yego. Urakora ibintu bibi uragira ute uriho utariho ariko Mana we Mana mwabagomwe turavuga rero turavugira muri mikoro yangomoreye Pirinariya nari naramuhebye narahebye Mana wo mu ijuru urakarama Imana irakarama twagaga mu bapfuye kandi ariko. Yego. Yewe Mana shimira Uwiteka iteka yagize igihombo umwana we w'imfura intambara iramutwara imutwarana n'uwanjye nanone imutwarana na nyirarume turi baguriye i Kigali nta n'umuntu abaho twabona ni ukwihangana ubu navuga wa mugabo we iyo Imana itagombwa Pirinari urumva Imana iragerageza ariko inakora ibitangaza rwose. Yego. Imana irakarama sinzi sinzi ko wenda hari Imana irakarama. Yego. Ndashimira Uwiteka wakabaho we. Imana ishimwe cyane. Ishimwe cyane. Imbazwe. Bari yagoboye Pirinari ya mama we. Urakoze kandi urakarama nawe. Yego. Ndabashimiye mwese mwari mudukurikiye muri aya masaha ndanezerewe cyane kubw'uyu muryango biranejeje cyane baravuga imirimo y'Imana batubwiye byinshi ukuntu bakinywa inzoga byari bibi ariko uyu munsi wa none baravuga ngo urugo rubamo umuntu w'inzoga bariho ngo batariho siko bivuze muze bariho batariho yego rwose nuko ndabashimira keretse bayiretse bakizera Uwiteka. Yego rwose. Aha murakoze cyane rero muzehe na mukecuru turabashimira namwe murakoze kandi namwe mugize neza Imana ibongere umugisha. Yego. Twese kandi utwongere. Yego rwose murakoze cyane. Aha nuko ndabashimiye mwese muri mudukurikiye murabona ko umusaza n'umukecuru bameze neza bizihiwe bashimira Imana murakoze dusubira icyangaha naho ubutaha.